mu ntambara umenye ngo zarangira, nimba uri mu manza menya ngo zizaburanwa, nimba uri mu kaga menya ko kazavamo, nimba uri impande y'urugo rwawe burgira hari, mu mpande y'imirimo ukora Imana irahari, mu mpande y'ubuzima bwawe Imana irahari, mu ruhande rw'ubugingo Imana irahari. Ariko kongiye kubasuhuza mu izina rya Yesu, mwese abakurikiranye Kwizera Yesu TV, amahoro y'Imana nabe muri mwe, nimukomere cyane. Ndabashuhuje mwese abakurikiranye Kwizera Yesu TV aho muyikurikiraniye hano mu gihugu cy'u Rwanda, mu gihugu, mu mahanga, mu bihugu byinshi cyane bitandukanye. Turabashuhuje mu izina rya Yesu, amahoro y'Imana nabe muri mwe, ubuntu bw'Imana bubagote impande zose, kandi n'umugisha uturuka ku Mana ukomeze ubane namwe n'imiryango yanyu, ndetse umugisha w'Imana ube mu byo mubamo n'ibyo mukora byose. Imana y'amahoro ibishimire. Reka twongere tugaruke mu ijambo ry'Imana, turebe muri Yesaya 32:52 ku murongo waho w'8. Nje kuhuzana ijambo rikubwira ngo Uwiteka yarirahiriye, icyo yavuze no kugikora izagikora, yarirahiriye. Kandi indahiro y'Imana nihame, ibyivuga nihame rwose. Reka turebe ijambo ry'Imana muri Yesaya 62, umurongo w'8. Uwiteka yarahiye ukuboko kwe kw'iburyo n'ukuboko kw'imbaraga ze, ati nukuri sinzongera guha abanzi bawe amasaka yawe ngo bayaye, n'abanyamahanga ntibazakunywera vino waruhiye, ahubwo abazayasarura nibo bazayarya bahimbaza Uwiteka, kandi abazayiyengera nibo bazayanywera mu bikari by'ubuturo bwanjye bwera. Amen. Reka mbabwire, iri jambo ryanteye ubwoba ngo nukuri. Haleluya. Uyo ni Uwiteka, si mama Charlene. Nge shobora kuvuga ikintu singisohoze kuko banyita umuntu, shobora kutagisohoza nta buhemu, singisohoze kuko byananiye, singisohoze kuko narwaye, singisohoze kuko nafunzwe, singisohoze kuko nahuye na kaga, singisohoze kuko nicujije cyatumye nkemera banyita umuntu. Ubwo ni nge witanzeho urugero. Ariko nje kukubwira, Imana ya Isaka na Yakobo, Imana yanjye ariyo Mana yanyu, iravuze ngo nukuri ndirahiriye. Iri jambo kwirahira, iri jambo kwirahira ni ukuvuga ngo ibyo navuze byose nzagira gute, nzabikora, kandi icyo nemeye njyewe nzagisohoza kuko Imana ni umugabo. Hanyuma aya magambo tumaze gusoma ahangaha ngo Uwiteka yarahiye ukuboko kwe kw'iburyo n'ukuboko kw'imbaraga ze, ati nukuri sinzongera guha ababisha bawe urwaho. Kumbi burya ajya haba bisha urwaho. Mureke mbabwire, ubundi Imana ishimwe, ubundi mu mpande zose Imana ibihari. Naho ushobora kwibwira ngo ntihari kuko hari byakubayeho bibi, ariko burya ibihari. Impande z'ubuzima bw'umuntu zose Imana ibihari. Waba uyisenga waba utayisenga, Imana ibana n'abantu yaremye. Nongere mbibutse ko ntago Imana ishobora kubumbabumbira umuntu mu nda y'umubyeyi we, ivuge ngo ngiye kumubumbabumbira mu nda ya mama we hanyuma muhe kuvuka, ngo tuvuge ko ari Imana yateguye nabi, nta mibare yari ifite. Barakubeshye. Iyo ugiye guhinga ubuzi kuzasarura, iyo ucuruje ubuzi kuzunguka. Ntabwo Imana ari umuswa wo gukora ibintu bitagire epfo ntibigire na ruguru. Imana ni umuhanga. Nimba mutarimo nabizi mubimenye. Ntabwo Imana isinda, ntabwo Imana inkuru umugi, ntabwo Imana igita icyerekezo, ntabwo Imana igirwa inama ngo bayihinduye ibitekerezo, ntabwo Imana ari injiji. Imana ni umuhanga, Imana ni umunyabwenge, Imana ni Imana y'igitinyiro, kandi ni Imana y'icyubahiro. Ngo ntago nzongera guha ababisha bawe urwaho. Aha hantu rero ni hahandi abantu bajya bagera mu buzima bwabo bakavuga ngo Imana yarabataye.
hari abantu bahura nakaga batubundi satani yaje imana ireba hari abantu bahura namakuba bakumva yuko imana idahari ariko burya itahabaye twapfa tugashira imana itahabaye twahinduka abasazi kugasoze imana itahabaye ibyago namakuba twapfa igihe kitageze imana itahabaye nta nubwo no kurya warya imana itahabaye nakazi ntiwagakora ukwezi imana itahabaye wahura n'ibintu biteye ubwoba vuga ngo mu mpande zose imana ibigize gute ibihari mu ruhande rw'abana bawe nubwo ubona bikora biriye nubwo ubona babayeho burabuzima ariko burya aho birirwa naho barara nubwo ari abanyamanyanga nubwo ari abanyamakosa nubwo bakora ibibabaje imana nawe bikakubabaza ariko mu mpande z'abana bawe burya hari mu mpande y'urugo rwawe burya hari mu mpande y'imirimo ukora imana irahari mu mpande y'ubuzima bwawe imana irahari mu ruhande rw'ubugingo imana irahari ariko iravuze ngo nukuri ntago nzongera guhaba bishabawe urwawe buryo bagiye kuza abadayimoni irababererekera ikababwa ngo ngaho nimugende icyitonderwa ntago gukumira uburozi bishobora kugaragaza imbaraga z'imana ahubwo kuba bwaje bakakuroga ukaburuka cyangwa ntupfe nibyo bigaragaza ububasha bw'Imana mbonereho umwanya wo kubwira abantu ngo ibi byaje Imana ireba he kuki yemera ko ibi bimbaho ese Imana izagaragara ko ikomeye ite Imana izagaragara ko irenze ite Imana abantu bazayizezwa n'iki ese Imana igutabaye bitaraba wamenya ko byigeze biza ese Imana ikumiriye ibintu ntibibe abantu bavuga ko Imana iriho ntago bishoboka ntago abantu bashobora kubona imbaraga z'Imana ari uko umuntu yakize indwara agakira yarwaye agakira ahubwo bazibona ari uko yageze mu rupfu ahubwo Imana ikarumukuramo impamvu rero Imana yemera ko ibyago n'amakuba bitugeraho ni ukugira ngo abantu barusheho kumenya imbaraga Imana ifite hanyuma zibakurure bayizere Imana igomba gukingura ngo ntago nzongera guhaba bishaba urwaho igomba kubaho urwaho bakakugezaho uburoze bakakuroga igomba guhaba bishaba urwaho bakagupangira dosiye bakayipanga rwose bakanagukatishiriza imyaka ariko imyaka bakase Imana yose ikayihanantuza ntuyifungwe igomba kubareka ikabakingurira bagakora ibyo bakora ariko bakajya bakora ibintu bakajya bubaka Imana igasenya bakajya babyatsa ikabizimya bakajya babishyiraho ikabikuraho kubera yuko niho hagaragara imbaraga z'Imana kuri Yobu Yobu hari ijambo Uwiteka yamuvuzeho aravuga ngo mwatumye mpora umwana wanjye agatsi ngo yaziza agatsi agatsi ni ukuzira ubusa ubanza sinzi ni ijambo rikomeye yaziza ubusa nta cyaha yigeze akora yari umukire akaba n'umukiranutsi yari umukire utarya wenyine yari umukire utarobanura ku butoni yari umukire utamba ibitambo bibyibushye yari umukire witambira ibitambo agatambira abana be yari umukire ushaka kwiwe hahora ubwere bw'Uwiteka yari umukire wubaha Imana yari umukire utinya Imana yari umukire ukunda Imana ariko Imana irabyemera imuhora agatsi igira Satani ngo ndamuguhaye ariko ubugingo ntubukoraho Imana rero yarirahiriye kandi nta jambo Imana ivuga ngo rihere Imana yigeze yirahira mu rugo rwa Aburahamu iramubwira ngo nzaguha umuhungu ariko Sara nubwo yari yarabaye umukecuru yarageze mu gihe cyo kutabyara agiye kubona abona aratwite atwite Isaka Imana irarisohoza Imana yemereye Abisiraheli kubana nabo igende ibanyuza mu babisha babo igende ibanyuza mu babahiga ariko isezerano ryo kubana n'Abisiraheli Imana yararisohoje Imana yigeze ibana na Debora yari yaramwemereye turabana ku rugamba Debora shira ubwoba abagabo batinye ijyana nawe mu ntambara kandi Debora aratsinda ntago Imana igibeshye
Imana yemereye Hana umwana irangije imuha Samweli akikira nk'abandi babyeyi imukiza agasuzuguro ka Penina nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Yemereye Yozefu kuzamugira umutware w'umuryango ngo se na nyina na bene se ngo bose bakamwubararira nubwo byanyuze hakomeye iryo sezerano Imana yararisohoje imukuraho igitutsi imbere y'umugore w'umwana. Nta jambo Imana ivuga ngo rihere ngo ni ukuri ndirahiriye ntago nzongera guha ababisha bawe urwaho. Narinje kukubwira ngo nubona ibyago n'amakuba bikugezeho usenga Imana kandi uyubaha ntukicire witeka ni Imana yabyemeye yagutoranyije guhitabo kugira ngo ikwiheshereho icyubahiro. Charlene yigeze ambaza ngo mama ni kera kiri muto ngo kubera iki Imana yemeye ko ngira ubumuga kukiyemeye ko ngira ubumuga ngo mere gutya. Ndabwira ni Charlene uri umunyamugisha uri umunyamahirwe intibaze mu bantu bose ubona ku kigo cy'ishuri muri famiye mbese kuba ari wowe Imana yizeho ikakwiga ikavuga ngo navuka nzamuha ukuguru kumwe. Ndabwira nti ni uko igukunda ijya kukurema yagutinzeho kandi yari ifite n'umugambi mwiza. Burya Imana ntabwo ihubuka naho umuntu yavuka adafite amaguru abiri Imana ibizikizamumaza, naho umuntu yavuka afite imitwe ibiri Imana izikizamumaza, naho umuntu yavuka afatanye n'undi byose bifite icyo bivuze Imana irategura. Haleluya. Imana ubonye uvutse uri mu gufara abandi ari barebare menya ngo Imana yateguye, uvutse ukennye abandi ari abakire Imana irategura, uvukiye mu bakene abandi bakavukira mu bakire buryo iba yabiteguye, uvutse utabona ufite ubumuga bw'ubuhumyi Imana iba yabiteguye, uvutse ufite ubumuga Imana iba yateguye, uvukiye mu muryango w'abagome Imana iba yabiteguye, uvukiye mu bakijijwe Imana iba yateguye. Buri wese aho avukira nuko avuka, nta muntu wigeze abumbwa bitandukanye n'ukundi yabumbwe, ahubwo umubaji w'imitima ntiyayiringanije Imana yagiye ikora ibyo ishaka, ntawe ujya yibaza ngo ubigenza gute. Menya ngo uko wavutse kose waba uri mwiza waba uri mubi nk'uko bivuga burya Imana mwese ibona muri beza. Niyo mpamvu Imana yije gutabara ntabwo itabara aba yahaye ingingo zuzuye bonyine n'abatazujujira batabara. Imana yije gutanga umugisha ntabwo ireba abafite igihagararo n'abatagifite irakibaha. Imana yije kubaka ingo ntabwo ireba abantu yaremye ikabashyiraho ingingo zose n'abo yagize ikuraho irabaremera. Imana umuntu wese imuha agaciro nitwe tuzi ko batandukanye. Ariko Imana iravuga ngo ntago nzongera guha ababisha bawe urwaho. Nagira ngo nkubwire ngo hari ibintu Imana yakinguriye ariko ije kubikingirana, hari ibintu Imana yemeye bikubaho ariko igihe kirageze ngo ibisezerere, hari ibintu byaje Imana yabyemeye, hari ibintu yemeye bigera ku buzima bwawe. Nje kukubwira ngo ntabwo ariko bizahora kuba mutegereje. Umugore witwa Hana yagiraga icyasha cyitwa Penina. Penina yari amahwa kuri Hana, Penina yari inkota ikebera mu giyombi kuri Hana. Penina yari afite amagambo yari ameze nk'iziko rihora ryaka kandi ryafashwe, yari ameze nk'imbabura, yagiraga amagambo ameze nk'inkota yaramusogotaga amubwira amagambo y'agasuzuguro n'ubwibone, ariko Imana irangije irakinga ako gasuzuguro igakura maze umwana umwe Imana imuhaye yamubonyemo nk'abana igihumbi. Imana ngo irirahiriye. Imana ije kukubwira ko itazakubabaza iminsi yose.
ntago Imana ishobora kukubabaza iminsi yose, ntago Imana yakuremeye umubabaro n'umuruho. Imana izageraho yongere kugirira ibambe. Yajyaga gikebuka Abisiraheli bayi babaje, ikabahukamo n'igiti n'inkoni, ikabagabiza ababisha babo. Ababisha babo rero nabo bakirara bakajya mu Bisiraheli bakabagirira nabi, bakagira ngo biri burangiriraho. Imana iteye ubwoba yarangiza ikongera igahindukira ikareba ababisha b'Abisiraheli igitsure, yarangiza ikabakubita. Ariko ahangaha ibyo wahinze ngo nibyo uzisarurira, kandi ingano zawe eka nkubwire imitobe wenga ngo ni wowe uzayinywera, ngo ntago nzemera kuzongera guhinga baba ari bo basarura. Reka nkubwire yewe, mu myaka maze muri iyi si nabonye byinshi. Uzi ko biba amahoro aho kugira ngo akugarukire ugahura n'ibyago. Ugahinga, reka nkubwire, ugahinga ugatera bigasarurwa n'abandi. Wabiba amahoro ugasarura intambara, wabiba umutuzo ugasarura impagarara. Amahoro yawe bakayajyana, umutuzo wawe bakawutwara, umunezero wawe bakawujyana, ibitwenge byawe bakabijyana. Ugahinga amahoro ugasarura amakuba, ugahinga umunezero ugasarura intambara. Ariko Imana ibwira Abisiraheli iravuga ngo ni ukuri, ntago nzakomeza kwemera ibi bintu. Ababisha bawe sinzongera kubaha inzira yo kukugeraho, ahubwo imivure yawe y'inzabibu weze. Ni ukuri imitobe ni wowe uzayinywera. Reka mbabwire, igihe cyose tubayemo tujye twiga kukibamo. Ego, nimba uri kubabara wicare uzi kutazongera, nimba uri mu ntambara umenye ngo zarangira, nimba uri mu manza menya ngo zizaburanwa, nimba uri mu kaga menya ko kazavamo, nimba uri mu bibazo menya ngo bizakemuka, nimba urwaye wicare uzi kuzakira. Ubuzima urimo Imana izabuhindura, ntabwo izongera guha ababisha bawe urwaho. Hari igihe rero ibaho urwaho ikabaha n'inzira kugira ngo bakugereho, bakibwira ko inzira banyuzemo ari bo bayiciriye. Ariko burya itabyemeye nta n'uwakugeraho, itabyemeye nta n'uwakubona, itabyemeye yabaguhisha. Ariko iravuze ngo ntabwo ariko bizahora, sinzongera kubaha inzira, ntabwo izongera kubakingurira, bazajya bakurebera aho batabasha kukubona. Ntabwo ariko bizaguma, shitani yikwihererana. Mana nishimwe hano ngo ahubwo abazayasarura nibo bazayarya bahimbaza Uwiteka, kandi abazayiyengera nibo bazayinywera mu bikari by'ubuturo bwanjye bwera. Amena. Nje kukubwira ngo mu mubabaro wawe hari umunezero Imana yaguteguriye, mu ntambara zawe burya hariho kurwanirwa nuko utabizi, mu makuba wicayemo harimo ishimwe ry'Uwiteka, hari igihe uzaseka nubwo wicaye mu majoro yo kubabara, hari igihe uzishima nubwo uri mu bihe by'intambara, hari igihe uzatuza nubwo uri muri stress nyinshi, hari igihe uzazamura ibiganza iyo icyubahiro ariko ubu ngubu no kubizamura bishobora kukugora, kukugoswe n'ibiteye ubwoba. Nje kukubwira ngo hari igihe hari umunsi ntarengwa. Mureke mbabwire, hari abagabo Imana yakoreshejeho ikimenyane ibakorera surprise itunguranye, maze ababisha babo barumirwa. Mureba Abayuda twabavuze, ndashaka kubabwira Abayuda kwa Morodekayi, Abayuda kwa Esteri, Abayuda ngo bagurwa amafaranga, bagurwa n'umugabo wa wundi nyine ukomeye wa kabiri ku mwami, baragurwa baragurishwa, nta n'uwari kwigomboza, nta wari kubarengera, nta wari kubatabara. Ariko ngo Abayuda bamaze kugurwa, Imana ibatabari batunguye. Abayuda bamaze kugurwa, Imana ibarengera mu buryo buteye ubwoba. Abayuda bamaze kugurwa bari biteguye gupfa, birashoboka yuko bari batangiye kwezwa. Aho Umuyuda ari hari kuvuga ngo Mana umpe ubugingo basi, Mana unyakire
kubera yuko nta n'uwari kuraga kuko bose bagombaga gupfa. Hari hasohotse itegeko rikomeye rya Hamani uwakabari biri ku mwami wari umaze guhabwa promosiyo. Yego, yari uwa kabiri ku mwami. Hari hasohotse itegeko rivuga ngo muhere ku muto murangirize ku mukuru, mugende mubarimbure ntimugire uwo musiga. Ariko ngo Abayuda baragurwa, nta nubwo bari ko ntawe bari kuraga bari bafite, barezwaga ngo bipfire neza. Kugeza ubwo n'abari Abayuda bikuraho ishusho y'Ubuyuda kugira ngo batabica. Ariko ngo baratungurwa n'ubutabazi, batungurwa n'ineza y'Imana. Mana irabatungura, Mana izana itegeko ryikubagaho, inyura mu mwami agira itangazo, aha Morodekayi na Esteri. Aravuga ngo nimugende mwibaruze w'imitungo ya Hamani, ugende muyiyandikisheho, kandi mwandike izindi nzandiko, muvuguruze izanditswe mbere, hanyuma ngo Hamani aricwa, hanyuma ngo ibya Hamani bihabwa Morodekayi ndetse na Esteri. Mana nihabwa icyubahiro, hanyuma ngo bandike izindi nzandiko barazishishimura, ngo bandikire ibihugu byose cyari birimo Abayuda, ngo buri gihugu bacyandika buri rurimi, buri gihugu ururimi rwacyo barandika. Ngo rero tangazo risohotse, nta muntu wemerewe gukora ku muntu witwa Umuyuda. Nta muntu wemerewe gukora ku Muyuda uva ikintu gikomeye. Iryo tangazo rimaze gusohora, Abayuda barishima, ngo bagira uburenganzira, bahabwa ubuzima, bahabwa imibereho, kugeza ubwo ngo umuntu wese wabonaga Abayuda ngo yifuzaga nawe kwibera Umuyuda. Imana itunguza Abayuda ubutabazi bwo kubakiza. Esiteri ararokoka, Morodekayi ararokoka, Abayuda bararokoka, Imana iratabara, ntabwo izongera kubaho urwaho. Imana yari yahaye Hamani urwaho, arahatambuka arwanya ubwoko bw'Imana, arabahagurukira, ibaha urwaho, asuzugura Morodekayi, ibaha urwaho, imuha urwaho, aratambuka yandika inzandiko zo kubica, imuha urwaho, harabagambanira, imuha urwaho, hasongoza igiti, imuha urwaho, ariyemera yigira umuhatari, ariko urwaho Imana irarumwambura, ifunga inzira yacagamo, irangije iranamwica. Nje kubabwira ngo ntabwo ariko bizahora. Mutima wawe ubwire ngo mutima wanjye turize Uwiteka, ntabwo ariko bizahora kuba mutegereje. Twagiye tubona ukuntu Imana yagitabara, Imana yahaye urwaho abantu, yego ibaha inzira ngo ngaho nimugende, bajya kugambanira Daniyeli, ibaha inzira this way, barabipanga, baravuga bati ko tubona akunzwe cyane ibwami, ariko ibibazo biragwira. Uze kugira ngo umuntu azire ko akunzwe, uze kugira ngo umuntu azire ko afite abakobwa bose bakoze ubukwe, uze kugira ngo umuntu azire ko yiga mu ishuri agatsinda, uze kugira ngo umuntu azire ko yifitiye umugabo bumvikana, uze kugira ngo umuntu azire ko yifitiye umugore bahuje, cyokora amashyara aragwira, uze kugira ngo umuntu azire ko yifitiye umubosi umukunda, uze kugira ngo umuntu azire ko afite fiyase mwiza, uze kugira ngo umuntu azire ko yakoze ubukwe bwiza. Ariko inaha ni habi koko. Daniyeli azira igikundiro yari afite imbere y'umwami. Imana ibahurwaho baramugambanira, Imana ibahurwaho bandika ibintu byo kumurega, Imana ibahurwaho bashyiraho amategeko ajya kwa yo kumucisha umutwe, Imana ibahurwaho ibyo bapanze barabyanzura, ibahurwaho ndabarahiye, umva, baramumanukana bamwicaza mu ntare bagira ngo agiye gupfirayo. Ntabwo Imana ijya ikora mu itangira, ikora mu isoza, kuko niho igaragarira. Imana ikingurira kagambane, ariko ikingirana kubishyira mu bikorwa, irangire ikingirana amenyo y'intare. Daniyeli ngo ageze mu rwobo atangira gukina nazo,
ngo baje kureba rero ngo barebe umurambo wa Daniel ukuntu zamuhekenye ngo baje basanga haracyari amahoro. Umwami ngo arabaza ngo niko Daniel mugabo ukundwa. Haleluya. Ngo mbese yukorera yabashije kukurinda. Hatuwite hati mwami nyiringabo yandinze ngo kuko ntacyo nagucumuyeho no kumana yange sincumuri. Reka mbabwire. Tujye twirinda ibyaha ku bantu, twirinde n'ibyaha ku Mana. Hari ibyaha dukorera abantu, ariko Imana ntibabare. Hari n'ibyaha dukorera Imana, abantu ntibayuge. Ariko tujye twirinda ibyaha ku bantu no ku Mana. Ye, hose twibera umweru. Daniel Imana ibiramutabaye. Saduraka, Imana irabareka. Ibaha urwaho, barabagambanira. Ibaha urwaho. Bandika inzandiko zo kubashyirishamo ibaha urwaho barababoha ibaha n'ibiziriko ibaha urwaho ibaha urwaho baragambana birakunda ibaha urwaho ngo bashaka abagabo bazi gucana ngo baracana bashaka ibiti bya bindi bigira amakara ya danje baracana itanura bararyenyegeza he ngo bararyenyegeza rimwe Imana irabihorera baryenyegeza kabiri irabareka baryenyegeza gatatu Imana irabareka tanura baryenyegeza kane Imana iraceceka baryenyegeza gatanu Imana iranuma baryenyegeza ikomeza kubaho urwaho ngo bageza kuri karindwi bararyenyegeza ngo bashaka abagabo b'abanyambaraga ngo barabaterura Imana iraceceka barababoha Imana iranuma ariko ko bageze mu muriro Imana irahahagarara. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Irahahagarara ubundi Imana nishimye Imana yeje kugutabara uri mu mazi hinduka amazi we yeje kugutabara uri mu muriro ihita ibu muriro yego amen yeje kugutabara ahantu hose uri yeje kwiga kuri dosiye yawe iri muri polisi ihita yambara gipolisi ariko dinsi we wamfashije tukayiha icyubahiro mbabarira ucyumva ubu butumwa ahuri uzamure gake ufashe tuyiha icyubahiro iyije kugutabara ikabona ko ari ngombwa kwikoresha igisirikare yambara inifomu iyije kugutabara mu rukiko ihita iba metre metre waba metre gihita yambara yakanzu iyije kugutabara ibona ari uburwayi ihita iba dogiteri umu specialist inzobere he amen yije kugutabara uri ku ishuri ba prof amen yije kugutabara uri mu modoka ba shoferi yuri kumo kuri motibu mu montare mana sari ikintu biyitwaye ntangasuzugura igira ntabwibona igira nka bumwe bwacu Imana rero yari riko kubwira ngo irirahiriye ntago izongera guha ababisha bawe urwaho ntabwo uzongera guhinga ngo babe aribo basarura ntabwo uzajya uvunikira ibintu ngo bibihinduke ibyabo ibyo wavunikiye byose bizaba ibyawe ntabwo bazongera kukunyaga ureba tugiye gusenga bwira ubuzima bwawe hanurira umutima wawe hanurira ubuzima bw'umuryango wawe vuga ngo nimutuze Imana ikingiranye ibindi byago byari bije Mana ndagushimye kubw'iyi message n'ubu butumwa wadushyigikiye ubana natwe watugiriye neza imesaje igere ku bari hafi na kure imesaje igere ku bantu bose ukurikiranye ubu butumwa bantu bawe bahembuke kurikirana ubu butumwa basinziriye bakanguke kurikirana ubu butumwa abihebye bahumurizwe urakoze ndagushimye icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo amen.